Amwire yo gutenshu uti za Flash TV ngibasuzana itwa Sengabo Jean Bosco hanyuma bahaye ikaze mu kiganiro ni kiganiro kireba n'uruhare rw'abahanzi muri bino bihe turimo byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 turi kwibuka ku nshuro ya 27 dukomeze kwibuka twibaka hanyuma rero twagiye twakira abatumirwa benshi bagiye baca hano kugira ngo turusheho kugenda dusangira amateka Senderi yaciye hano yatuganirije ku ndirimbo yakoze zirebana na bino bihe munyenshoza yaciye hano witwa engineer Kibuza yaciye hano uyu munsi rero nabwo dufite umumama tugiye kuganira kuri byinshi birebana na bino bihe turimo mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba mu mujyi wa Kigali abari kuterebera hanze y'u Rwanda reka dukomeze kwibuka twiyubaka uyu munsi nifuje gusangira amateka n'umwe mu bahanzi bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Yohana Mariya reka muhikaze mu kiganiro muraho murakoze muriho turaho turaho nishimiye naje ko mwantumiye ese tuganire Navuga ngo ni umugisha ni n'amahirwe guhura namwe n'ubwa mbere duhuye n'ubwa mbere tugiye kuganira umuntu w'umubyeyi umuntu aba yarakuza abona kuri televiziyo cyangwa se mu biganiro mbwirwa ruhame hirya no hino ariko noneho uyu munsi tukaba turi kumwe nanjye nishimiye kubona kuza muri Flash FM n'ubwa mbere ikaze tukimara gusohora poster yerekana ko uyu munsi tugomba kuba turi kumwe mu gusangira amateka yaranze abahanzi nagomba kuranga abahanzi mu bihe bizaza nagiye mbona ubutumwa bwinshi ariko ubutumwa wenda ngiye kugarukaho ni ubutumwa bw'abaturanyi bawe hari umwe mu bamama bahise anyandikira yarebye kuri stati yanjye WhatsApp akubonaho abona ko dufitanye ikiganiro aranyandikira arambwira ati nahagera uwo mu mama umumbwirira ati ni inshuti nziza ni umuturanyi mwiza twe twese nk'abaturanyi be turamwishimira kandi turamukunda nanjye ndamushimiye n'ubutambwe izina ariko naja kumugira ngo araho ubwo urumva yavuze mu zina ry'abaturanyi bose barakoze ndamushimiye rero ibyo ngibyo urabivuga hiki muri bino bihe kuba abaturanyi bawe batewe ishema no kukubwira ko ubabaniye neza ntago narimbize niba nabikora numvaga nkora ibyangombwa sinari nzi ko babyishimira nanjye ndishimye ubwo bishimira ko tubanye neza kandi icyo cyiza cy'abaturanyi hanyuma rero tugiye kuganira ku bihangano byawe urabona muri bino bihe turimo byo kwibuka indirimbo z'abahanzi navuga izawe izabagenzi bawe zakoze akazi gakomeye yaba musa na mutima yaba mukubaka ubukungu bw'igihugu yaba mu kwigarurira icyizere no kumva ko byose bigishoboka ariko abantu barazikunze ariko mu by'ukuri ugasanga indirimbo ntabwo abantu baza amateka yayo wenda reka nguhe urugero nka Senderi hari indirimbo yitwa intimba y'intore mu kwituganirizaho numvishe byarafashe igihe kinini kuko byamufashe iminsi irenga 8 yazengurutse uturere hafi dutandatu yazengurutse ingo nyinshi mu gufata amashusho yazengurutse imigezi myinshi mu gufata amashusho yazengurutse imiryango myinshi abasaba ko bamuha amafoto y'ababo kugira ngo abashyire mu ndirimbo bazajye bahora bibukwa iteka n'iteka uyu munsi rero tugiye kubana ku rugendo rwawe noneho rw'ibihangano byawe ndifuza ko dutangirira ku ndirimbo yitwa nterijwe hejuru nterijwe hejuru siyo nahereyeho ahubwo na byari igihe kirekire nahereye muri 1995 iyo irukwa iyo nahereyeho narababazaga ngo wari hehe nanjye nari he n'undi yari he tugenda ngenda mvuga amateka numvise kanaka byamugendeye bitya kanaka ariko bitari amazina kuvuga abantu ko byagiye bagendera nka kuriya noneho ubwo iyi ngiyi nayiririmbye nterijwe hejuru muri 2015 twaribuka uko bisanzwe ngeze aho nyigira iya mbere ngo nse naho ari intangiriro y'indirimbo ngiye kuririmba ntangira nterijwe hejuru noneho
nayirangiza kuko ifite udutero duke ngashyiraho izindi za akapera. Iyi niyo yari turanze yonyine kuko yari igeze mu biro mu bihe by'imyaka bashobora kunshyiramo utuntu ama instrumental ngo nanjye niburangirize iki undi ndirimba indirimbo zirakapera. Zirakapera ni ukuvuga ni indirimbo zitari instrumental zitarimo inanga. Hanyuma rero ntere ijwejuru mu kanya ndayigarukaho, ariko hari ahantu here nanjye niho ngiye kwitsa ati natangiye gukora ibihangano muri 1995. Wadusangiza icyo gihe urwo rugendo uko rwari rumeze, cyane ko igihugu cyari mu icuraburindi, nta studio zari zihari, byari bimeze bite? Ntazari zihari icyo gihe, na twari duhungutse twabaga mu hanze. Noneho duhungutse turi ibyo twanyuzemo, inzira twanyuze dusanga ibintu bitameze neza mu nzira, amazu yariho yanditse ngo yarafashwe, tugenda dushaka inzu wayigeramo ugasanga biteye ubwoba. Noneho ndaza turaza tugeze I Kigali, habaho igihe cyo kugira ngo batangire bibuke, barabitubwira. Nibwo rero nahimbye iyo ndirimbo. Maze ngo nyibutsa nkwibutse. Nyibutsa nkwibutse. Kuri uyu munsi twibuka. Wari hehe, nari he, uriya we yari he. Reka nkubwire akantu gato, sintwara amasaha ariko. Nyibutsa nkwibutse kuri uyu munsi twibuka. Mbe wari he, hundi yari he, nanjye nari he. Noneho hariho umuntu mu mama twahuye, bamaze kumutekera umwana we yabyaye, baramucagagura bavanga n'agatoki barateka, bimaze gutogota bamufata uko bafata umwana bamuha nk'umuti, ibyo bita igishyi, bagenda bamugabira bya biryo akanga ariko bagafata amazuru, mbese urabona guha umwana uko ubigenza. Noneho atubwira ko bamugaburiye rwa ruhinja rwe aka gatoki. Noneho niho navugaga nti aho nasorezaga maze kuva ngo nyihutsa nkwihutse kuri uyu munsi twibuka. Mbe wari he, hundi yari he, nanjye nari he, je nari ku kiriri mu mbeho y'igishanga, nibwo nahembwe ikivune cy'umwana wanjye. Ukizaho n'ibindi bitero abagiye batuganirira, ariko jye nkishyira nka bumwe, ariko nkishyiramo ba bandi bose. Wambwiye nkamuvuga, wacitse ukuboko, wasanze nyina murambitse iruhande, wabwiye undi muntu ngo wamufashe, akanga ati sanga bene wanyu utuntu bene utwo, niyo nabanjirijeho y'agahinda kenshi, ariko n'ubu ntabwo ijya imenyerwa. Mu ndirimbo zo kwibuka igihangano mwahereyeho ni nyibutsa nkwibutse, ariko se mbere ya 1995 ubuhanzi kuri wowe bwari buhagaze gute? Kuko urumva ntabwo bwakeye mu gitondo ngo uhita uba umuhanzi. Oya, njye natangiye nkiri hanze. Nkiri hanze nakundaga kuririmba, ngize Imana habayeho gufasha Inkotanyi iby'urugamba, ariko twe tukabaha morale mu ndirimbo. Nibwo natangiye kuririmba byumvikana, ariko kandi nari n'umwarimukazi. Noneho bigatuma kubera kwigisha abana kuririmba, kandi nanjye mbikunda. Noneho bigenderaho rero ngeze ino rero nibwo dusanze ibi byose, kandi batubwiye ngo nidushakishe indirimbo zo kwibuka. Nicyo cyatumye nyitangiriraho. Nahuye na mbere hose nararirimbaga, ariko sinari nzi ko ndi umuhanzi. Ibyo kwitwa umuhanzi nabimenye ngeze ino.
hanyuma igihe nabasabaga indirimbo eshatu turi buze gusa nkaho dutindaho mu kiganiro natunguwe no kubona indirimbo ya mbere umpaye atari ya kera icyo gihe kwerekwa icyo wahisemo ko dutangirira mu ndirimbo yo mu 2015 aho gukoresha nyibutsa nanjye nkwibutse iyo muri 95 nuko itera gahinda nanga si nkunda kuzivuga cyane kubera ko zikunda kuzamura emosiyo y'abantu wowe ndanyitangiye ushobora kuhagura kukigendera uyu mwana fata amashusho akagenda irababaza ariko iyi nivuga kwibuka gusa ariko mvugamo n'abantu ariko kandi si ntabwo iri deep nk'iyi njya kure kure Hanyuma rero wenda wakomeza dusangiza amateka nyibutsa nanjye nkwibutse irakozwe muri 95 dusangiza amateka kuza kugera muri 2015 nubwo ari maremare wenda turagerageza kuyahina kugira ngo noneho bize guhura n'indirimbo turi buhereho yitwa nterijwe hejuru noneho twe nyine kubera gukunda twagenda duhanga nyinshi buri mwaka mfashe duhoza abana indirimbo ninde wa ni nyinshi urebye ni nyinshi hagataho kuva nyine muri 1994 ariko hagataho twagiye tuzishaka tuzifatanya n'abandi ariko kandi ntabwo nazivuga zose ni nyinshi nafashe izo nashoboye nabwiye ko naririmbaga zitarimo na instrumental noneho ngiye mfata utwo izo nashoboye gushyiramo akantu gato nibura ngo zijye hagaragara hanyuma icyo gihe kuba warakoraga indirimbo zitarimo instrumental byaba bifite aho bihurira no kuba iterambere ry'amastudio cyangwa se kuba abantu batunganya indirimbo icyo gihe batari bahari ntabwo tubizi ntabwo mbizi se nigeze mwinshi ntabwo mbizi ariko kandi kuko niba narahimbaga nagiyaga cyangwa fatanya ni groupe narimo yitwa indahemuka nayitangira tugafatanya ariko ntabwo twibukaga ibyo byuma twaririmbiraga gusa hanyuma reka tugere kuri intere ijwi hejuru ari nayo tugiye kugarukaho kugira ngo dusobanukirwe uburyo yabayeho igitekerezo cyo kuyihimba amashusho yayo kwanga bw'ibyuma badufashe baze bayidushyiriremo kugira ngo tugende tuyiganiraho tunareba wenda twibutse ati bariya ni bariya hariya byari uyu mwaka indirimbo ndabona bayidushyiriyeho iyi ngiyi niyo nterejwe hejuru uru ni urwibutso rwa Nyamata hanyuma nakwibaza ubona kuva 95 kugeza kano kanya ibihangano nk'ibi ngibi byaramariye iki umuryango nyarwanda byagize akamaro kanini si cyo cyonyine kandi byagize akamaro kanini byonyine nubwo twabibutsaga ibyo tuvuga ngo nkwibutsa nkwibutse ariko bumvaga kandi kugeza n'uyu munsi bumva ko hari abantu babari iruhande bagendana nabo bashobora kuba babahumuriza ikindi iyo bibuka ukabona rize usanga yarabuze ikindi gihe yaririramo kubera kwiherera akwiye naho hageze aho abandi bari ndarize urarize uri yararize noneho nawe kandi bigatuma anaruhuka mu mutwe akarira kandi akagira amahoro ntere ijwi hejuru maze dufatanye kwibuka ni indirimbo y'umuhanzi turi kumwe yitwa Mariya Yohana indirimbo rero mu bihangano byawe cyane ko ufite indirimbo nyinshi umwihariko wayo kuri wowe nowe ko umuhanzi uri buri gihangano cyose kiba gifite umwihariko cyangwa se afite uko afata indirimbo bitandukanye n'uko afatiriye kose ingiye ndese nababwiraga ngo bihangane ba batuze twibuke twibuke ibikwerere abagabo bari barapfuye
twibuke abana b'abasore twibuke inkumi cyagwiriwe n'ishyano twibuke ababyeyi bateshejwe agaciro maze bihangane twibuke icyo gihe rero namara kuririmba ugakurikizaho indi ati rwose nashakaga kubihanganisha reka noneho twerekeze ku yindi yitwa mbese uraho mwese muraho iyo ubutumwa buyikubiyemo imeze gute yakozwe ryari yakozwe muri 2020 icyo gihe twagiye kwibuka rukumberi kandi twarashyinguraga noneho nari ndayiririmba kuvuga ko barebe ko twaje tubabwire n'ibyo turimo barebe ko tunabibuka kuko iteka bigusha mu kwibuka aha ngaha ni he hariya aha n'abana bari bafite babandi bane bayogeni hanyuma hari indi nkuru nasomye ku gihe yavugaga wari urimo usa nk'uhanura abahanzi bakuru uvuga ati nicyo gihe kugira ngo n'abahanzi bakuru batange umusanzu ku bana yaba kubigisha uko bandika indirimbo cyangwa se n'amateka y'u Rwanda ndetse unashimira abana bagize uruhare kugushaka bagukeneyeho ubufasha ni gake cyane mu Rwanda ushobora kubona umuhanzi akangurira abantu ngo baze abaho ubufasha babikirira icyo se bagiye bafasha baba bakwiye gufasha abana hariho umwana utazi kwandika amagambo meza iyo umufashije rero akandika amagambo meza n'indirimbo ye irakundwa ikindi ukamubwira ukamuha ukamwumvisha ko niba akunda kuririmba n'ikindi cyose akomeza ajya imbere ajya agikora gishobora kumubwiraho akamaro bikamugirira akamaro ndetse bigatuma nahura n'abandi bikaba byiza bikamubera byiza kuri we ku bahanzi bakuru rero bo badatewe ishema no kuba bafasha abana bakizamuka bo ubutumwa bagenera n'ubuhe ntababaho ngira ngo ubanza naravugaga ko icyakora bariho baranahari babigisha babafasha bashobora kuba bariho ntabwo twabireka ntabwo turi bakuru babi hari ikindi kibazo ngiye kukubaza na Dieudonne ntarakimubajije naramubajije ati ese ko u Rwanda rufite abahanzi benshi pe sibyo ariko iyo tugeze mu bihe byo kwibuka usanga ni mwebwe ni babandi bahoraho ubona ari iki kibura kugira ngo bibe devoir ya buri muhanzi we uburyo yansubije yarambwiye ati njyewe ntabwo nabigira nk'itegeko n'utarabikora sinamuveba ati kuko bino ni mvamutima ni isanamutima ntabwo ari ibintu utekereza ngo uhite wandika ngo ushyiraho wowe urabivugaho iki ntabwo yakubeshye ntawe ubigutoza igihe kigeze cyo kwibuka wowe nyirizina wibuka ko wumva ugomba ubuki urimo ikintu kikubwira kikubwira ngo ni igihe cyo kwibuka himba ba bantu baragukeneye bigahura rero nuko wabifashe muri wowe kugomba gufasha ni ukuvuga abahanzi basanzwe ku mwaka sora album iri indirimbo 12-10 ariko ugasanga ntayo kwibuka iriho nawe ntabwo ubaveba ntabwo mbave bashobora kuba batazi uko yabigenza ariko noneho ubwo bumva ko bafite uko bavebwa noneho nabo nibagerageze kandi noneho muri uyu mwaka barimo benshi cyane njye ndabashimira barimo benshi nibyo koko benshi baragerageje ariko ku giti cyanjye ntabwo duhuza njye mba numva ari nk'inshingano kuko kuba igihugu cyagira umutekano cyabaho neza ni inshingano za buri muturarwanda za buri munyarwanda hariho inshingano
ashobora gukora akajya mu biganiro sibyo byo kwibuka niba adashoboye kuririmba izo ndirimbo ariko kandi abigerageje nacyo byaba akarusho hanyuma mu bundi buzima busanzwe bwacu bw'abahanzi hari ikindi kintu bagira cyangwa se n'abafana babo usanga mu mutwe wabo bagira bakavuga ati kanaka na kanaka uriya ni ukunzwe uriya niwe mwiza uraniwe ukora ibihangano byiza hari indi article nayo nigeze gusoma hano umuhanzi umwe ukora indirimbo z'icyunamo anenga bikomeye abantu bashaka guhanganisha abahanzi bakora indirimbo z'icyunamo abari mu munyamakosa umunyamakosa ukomeye na uwo nguwo sinzi icyo namuvugaho ariko ntabwo yabivuze atatekereje ntabwo akwiye kubikora icyo si igikorwa cyo kugira ngo uhanganishe abantu ntabwo ari byo turi kumwe na Mariya Yohana se Mariya Yohana ni naryo zina riri mu rangamuntu harimo agasobanuye Marie Jean Mariya agasobanuye Marie Jean agasobanuye ko ntari mbizi n'ubwa mbere ndimenye rwose Marie Jean ni uko abantu bacu kuva kera banyitaga Mariya Yohana kandi ni Marie Jean ni Marie Jean bashyize mu Kinyarwanda hanyuma mu kanya navugaga ati nubwa kabiri nubwo turi kwibuka ku nshuro ya 27 ariko nubwa kabiri turi kwibuka turi no mu bihe bya COVID-19 kwafite ibindi rwo ni urundi rwego noneho kuko tugomba iteka iyo ushaka ubuzima urabukorera cyangwa urabusigasira ukanabuhendahenda ukumva ngo uriho COVID nayo yatubanye ikintu gikomeye kandi si twe twenyine mu Rwanda cyangwa wegewe ahubwo n'isi yose rero dukwiye kumvira no kubaha amabwiriza atuma tuyirinda kuko ni icyorezo nk'uko babivuga icyorezo urumva ko ari ikijambo gikomeye ijambo rikomeye icyorezo kumva twese u Rwanda rwose ari twe gahugu gatoya twapfuye twese tugomba rero kwirinda tubishyizeho umwete tugakora uko dushoboye amabwiriza tukayubahiriza gukaraba intera agapfukamunwa mbese tukabyubahiriza noneho dufite n'amahirwe batuboneye n'urukingo ariko narwo ntirutuma tutirinda nibyo koko dukomeze kwibuka twiyubaka ariko nanone tuzirikana ko COVID-19 ntaho yagiye twambara agapfukamunwa neza dushyiramo intera nk'uko umubyeyi wacu yari amaze kubitubwira hanyuma ndashaka gusa nk'aho ngaruka ku bijyanye na kariyeri yawe y'ubuhanzi mu byo nasomye ndi kureba kuri biografi yawe ni byinshi ariko noneho ndashaka tugaruke ku gihembo mwahawe cyitwa Legend Award naratunguwe nanjye narabonye barakimpaye wakidusobanurira icyo gihembo se gihabwa umuhanzi wakoze ibihe bihangano abagitanga ni bande wagihawe ryari nagihawe muri uyu mwaka gihabwa no kuri arabiye niwe baduhamagaye si yegeyine najyanywe na muzee makanyaga nitwe bahaye hanyuma icyo gihe mwari muri aho ngaho wana sobanuye uburyo ubuzima bwawe bw'umuziki bwari bugiye kubangamira urukundo rwawe uruhe rukundo ngira urukundo haryo undacyavuga urukundo hari inkuru nasomye yego ivuga ko umuziki wowe n'umugabo wawe hari ukuntu atabyumvaga rwose kavuga se kuri umwarimu kazi iby'umuziki urabishaka hiki
Ubwo ngo ndagira ngo dutambutse message kugira ngo n'izindi ngo zibanyeho muri ubwo buryo wenda tube twabasha gukemura ayo makimbirane. Bishobora ko bamwe nabo babifitemo impungenge nyine ari umugabo ari umugore hari uririmba muri bo. Ariko ni koko niko byangendeye. Nataga ntinze. Tuvuye mu koko nkora muri Ballet National tugataha dukize kandi Perezida wa Repubulika yaje muri ibyo tugiye gukora kwakira nk'abashyitsi n'ibindi. Kandi mu cyubahiro ntabwo tugomba gutaha abashyitsi batarataha na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Noneho bigatuma dutindaho kugeza ubwo abashyitsi bagenda hanyuma ntashye kuko nsanga bakinze umukozi arankingurira kuri portail aho twari dupanze. Noneho ndagenda nari nafite urufunguzo rw'inzu ndakingura ndinjira ngeze mu nzu nsanga baryamye bose nawe yakinze ariko ndakomanga arankingurira ariko numva afite ukuntu ahumeka bitari byo arasa n'uwimyoje mbese burya bwose nakoze amakosa. Noneho mu gitondo ndabyuka nagombaga no kujya mu kazi nawe yari afite ahantu akorera turitunganya ntegura ameza ndangije ndaranywa ikawa ngeje hagati mu gatasi ka kabiri ndamubwira nti byagenze bite urabona umugabo we w'icyusa ati biki ko naje nkumva wimyoza habaye iki nakosheje iki ati ntacyo se nigeze nimyoza noneho ndamubwira nti ariko ntihari ikintu n'ubu mu maso yawe ndabona udafite mu maso heza arambwira ati ntacyo oya njyewe ndakizi reka nkikubwire ati niba uzi gusoma mu mitima uzi ko abagabo mwishyiramo akanyabugabo noneho ndamubwira nti nuko nakererewe kandi kuko twari dutashye saa munani bwari bwije noneho arambwira ngo se ngo kuki ngo saa munani unese ngo ubundi se ngo wataha ryari nataha kare ngo nibyo wagennye oya ariko noneho mutekereza nk'uko mbikubwiye ngo nibyo noneho ariko ubwo atari byo byakubabaje kuvuga sinzongera rwose mbabere sinzongera ntuzongera gutaha ukererewe cyangwa no kuririmba byose ntariko ndangije ngira vuba kugira ngo ataza kumbwira andi magambo ntariko kuko nkunda kuririmba mu buzima bwanjye nti nanjye nzapfa mbabajwe n'uko naretse kuririmba kandi mbikunda cyakora mbere imfura ambera inshuti kuko yari amaze kubona ko nanjye nababaye kandi koko namubwije ukuri kandi nkumva nti nta nzoga nanukaho sinywa inzoga nta kindi kintu sinzi ikintu cyatumye wimyoza kuriya nta ngeso mbi sindi agakobwa nari mukuru nk'uko ngana uko nari nko muri 2017 cyangwa 2018 urumva njyewe byatuma unyimyoza ariko araceceka arageze arahaguruka araza apfukama imbere yanjye ati mbabarire sinzongera ntuzongere ntabwo njyewe sindakakobwa gatoya kakora ibintu bisa bityo naho ndagira ngo rero nanjye inama kuri famiye zaba zifite amakimbirane nk'ayo ngayo niba ari umukobwa cyangwa ari umugore n'abakobwa bagira inshuti ku buryo inshuti yamubuza kuririmba ariko
niba bikubayeho uca bugufi ukabigenza neza ukavugana nawe neza ukamusaba imbabazi niba nabikoze koko mbabarire ariko ntukubita nk'ibyo byanjye kuvuga ngo sinzongera iyo naritsitsaga kuko nari mukuru ariko uri muto ushobora gukomeza bajye bihangana umuntu arihangana nk'uko umusaba imbabazi nk'uko nawe yazi gusaba mugifitanye akantu nibyo koko kumvikana ni byiza no kuganira ku kibazo kuganira cyane cyane hanyuma urumva ko ibyo biganiro koko byabagejeje ku ntsinzi kibazo cyari kiriho kikarangira byahita binyerekeza no ku kindi gihangano cyawe cyitwa insinzi indirimbo yitwa insinzi ni nk'indirimbo ni ibendera ry'u Rwanda ni indirimbo wumva ugahita wumva u Rwanda ni indirimbo wumva nyine ugahita ubona ibyiza by'u Rwanda uwafata insinzi akayihuza n'icyunamo hari ikosa y'abakoze ariko kandi si cyane ariko insinzi ishaka kwereka abana b'abantu bakuru babandi bagiriwe nabi babundi babandi babuze ababo ku insinzi yabayeho kugira ngo babeho impamvu nari mbivuze usanga irandirimbo ikoreshwa mu buryo butandukanye turagira ibyishimo tuvuge ejo nejo bundi Mariya Yohana yahaye umwanya wo guhagararira u Rwanda ku rwego rw'isi wenda insinzi tukayikina ikipe y'igihugu yakina igatsinda insinzi tukayikina mu rugo waba wabonye diplome graduation mumeze neza insinzi tukayikina niyo mpamvu nari mvuze ati se noneho no muri bino bihe tuyihuje nabyo hari icyo byatwara tukayiririmba muri ibi bihe muri iki gihe ariko iki gihe kiri hariya ntabwo wagishyira mu insinzi bo barayizi nk'uko tuyizi bo bafite ukundi bayizi noneho kuko yabakuye ahantu sibyo yabakuye ahantu n'aba bana bari baje ari bato bakatanga amaraso yabo ubuto bwabo bakabutura u Rwanda iyo nsinzi yarabazanye nabo babuze ababo babuze abana babuze bagenzi babo ariko bagera ku nsinzi aba bana rero nabo cyangwa abantu bakuru bari muri ibi bihe byo gupfa nabo bagize amahirwe yo gukizwa na ya nsinzi kubera ba bana batanze imbaraga zabo kugira ngo bakire ni insinzi ariko ntiwayiririmba nonaha ubu turi mu gihe kitari cyo ariko igihe cyose barayiririmbaho baranayikunda hari umusaza w'inshuti yanjye nawe musa nk'aho muri mu kigero kimwe n'ubwo we akuzeho gatoya kurusha yarambwiye ati mu ndirimbo zose indirimbo insinzi yitwa Rwamucyo niba ari no kutureba akomeza agira ibihe byiza kandi yihangane turamukomeje yarambwiye ati indirimbo insinzi iyo nyibutse inyongerera imbaraga ikama n'agatege ndetse igahita inanyereka ko ibibazo byose mfite kano kanya igihe kizagera nkabitsinda atura mu byeyi rwose fata ku mavuta uri umunyamakuru uhura n'abahanzi benshi nuramukuhuye na Mariya Yohana uza mumpere amashimwe mubwira ati Rwamucyo ahari hose akurata amashimwe kubera koze nanjye nkunda abakunda insinzi kuko ufite igikora yakoze hanyuma twari twarebye ku ndirimbo yitwa Nterijwe hejuru twayigarukiyeho twayigarutseho tureba yitwa Mbese muraho reka noneho tunyarukire kuyitwa Iminsi y'amaganya Iminsi y'amaganya indirimbo ikomeye indirimbo ifashe bose muri aba bantu bacu bapfushije abavandimwe hariho hariho abazimye agapfusha
niba ari umugabo akapfusha umugore n'abana n'umubyeyi n'uwo mugore akapfusha abana n'umugabo bagapfusha ba se na ba sebukwe n'abantu bose niba bari baragiye ahantu bakahihisha noneho bakaza bakabatsemba niba bagiye mu ishuri cyangwa mu kiriziya naho barabikoraga bakabarohaho amatafari ya kiriziya babo n'abatwitse na ryavu ntirivemo igufwa ushobora gushyira mu isanduku ngo urihambe ubwo nasuraga ku rwibutso rwa Ntarama ubwo buhamya burahari bafasha abantu babatwikira mu gikoni bakoresheje amashara imikeka bararagaho n'ikiriziya abo rero nibo nahaye indirimbo iminsi y'amaganya yitwa iminsi y'amaganya iminsi y'amaganya twayigarutseho hanyuma noneho reka duhite twerekeza mu by'ukuri ku nsanganyamatsiko uruhare n'ubutumwa bw'abahanzi muri bino bihe turimo byo kwibuka urabizi mu bihe byashize abahanzi bamwe ni bamwe mu bakoze indirimbo ziri mu rwango zikangurira abanyarwanda kwangana byagejeje u Rwanda kucura burindi rya genocide hanyuma nk'abahanzi bariho kano kanya mufite uruhe ruhare noneho rwo kugira ngo igihugu cyacu ntibizongere kubukundi murakoze twe turakomeza urugendo turimo kuvuga ko ibyabaye bitazongera ikindi turi mu bumwe n'ubwiyunge kandi abana bariyubaka bazi icyo kubaho ari ngombwa baranadadiye nk'uko bakunda kubivuga rero abo bahanzi batubwiye wambwiye ba mbere bahangaga indirimbo mbi twavugamo wenda nka simo bikindi abanyura amatwi ndavuga muri rusange ntawe ntungo gatoki nibahere kuri bene wabo bashobora cyangwa babikoze bakoze ubwiyunge basaba imbabazi bagenzi babo bayazibaha peba baba abakristo mu mitima barihangana kandi nta kundi bagomba kubigenza sindasaba abantu b'abahanzi kuki badahanga indirimbo niba bumva babona ko u Rwanda ari ruzima cyangwa se abana baba abandi batanze basabye imbabazi bakazihabwa ko nabo bashobora kuba bahanga bahanze indirimbo zo kwibuka cyangwa z'uburere mboneragihugu nabyo ariko zo kwibuka b'abana baba abantu babagiriye imbabazi bakabibuka nabo n'icyo gikorwa nacyo kikabaho kuki batareba icyo kintu ngo nabo bagerageze bagikore bahimbe noneho twumve koko ibintu byabaye byiza biyunze bagiriranye imbabazi noneho nabo bakagira icyo gikorwa kandi cyaba cyiza cyane noneho bakadusanga natwe cyangwa se bagasanga urubyiruko rwabyutse rwahagurutse rukora indirimbo ruririmba rwibuka ko igihugu cyacu cyaguriwe n'ishyano nabo bakabibona ko kandi nabo barahari hari abana bahari babo babyeyi hanze numva ko hariyo n'abantu benshi bafite amashyirahamwe niba ari ishyirahamwe niba ari iki amasosiyete nabo bagashakisha niba bemera ko kandi niba byemere ko u Rwanda ari amahoro u Rwanda rufite leta y'ubumwe ikora ibikwiye iri mu kigero gihanitse bakareba n'ukuntu abantu babo cyangwa se abo basize mu Rwanda basaba imbabazi tukaba tubanye neza noneho nabo ntibashaka icyiza cyerekana ko
mbere cyo kwinangira. Nibyo koko hari ikintu waruvuze ati yewe niba nadusange. Urongera uravuga ati nanone njya numva hari ama societe ama association. Bise bisa nkaho binyinjije mucyo nange nakwita association muhuriyemo nk'abahanzi bakora bino bihangano byo kwibuka yitwa igihango niba mbyibuka neza. Hanyuma ndashaka utuganirize kuri iri association igihango yashizweho gute irimo bande kuyijyamo bisaba iki? Nakoze association yacu twayishyizeho kubera twabonaga turi bake twayihugiyemo turi nk'abatanu dufitemo Dieudonné, dufitemo Senderi, dufitemo Bonhomme, dufitemo Grace nanjye. Twari batanu nitwe twagize icyo gitekerezo ariko tukigeza kuri CNRG. Noneho abandi urabona ko muri Minisiteri y'umuco irimo na irimo byinshi, harimo na abo bari hari abaririmba, hari amafilime, harimo utuntu twose tw'ubukorikori mbese bashobora gukora urubyiruko. Noneho abandi aba bazi batangiye kushobora kuririmba indirimbo z'ibyunamo noneho baradusanga. Nyuma yuko mwatangiye igihango muri batanu hari abandi bahanzi babajoyininze nyuma yaho? Tumaze kuba benshi ubishatse araza akinjira. Ubishatse araza kwinjira ariko uko byagenda kose hariho amategeko n'amabwiriza. Ibyo sinabisubizaho cyane ariko birahari ndetse ko nta madosiye njyewe ntunze ariko byose birahari. Hari ikindi kintu mu kanya wavuze ati ubuhanzi ni bugari, hari filime, hari imivugo, hari ukuririmba ariko usanga muri bino bihe niyo hagize abana bagira initiative yo kuvuga ati reka nkore igihangano kirebana no kwibuka usanga bose bibanda ku ndirimbo. Ese nkawe nk'inararibonye ni iki washishikariza noneho urubyiruko kugira ngo za mpano zose bafite babe babasha kuzibyaza umusaruro kandi urebana n'ibihe byo kwibuka, tuvuge nko gushushanya, gukora sinema, imivugo, ibintu nk'ibyo? Ariko ibyinshi birakorwa, ariko imivugo ibaho, kuririmba bibaho, gushushanya nibyo ntaramenya, amakinamico abaho rwose abaho. Ariko abantu b'amakinamico n'amafilime hari uko bahura nibura nabo bakagira indirimbo batura igihugu. Ibyo ni byiza nabyo ariko barakora mama barakora. Hari ikintu wari watangiriyeho uvuga ati n'ubundi nari umuhanzi nari ndi kumwe n'Inkotanyi ku rugamba gusa twebwe twari dushinzwe morale. Umuntu yakwibaza ati umuntu w'umumama ku rugamba mu ncamake ubuzima bwari bubaye bwaroboye bwari bwiza kuko wakoraga ikintu ukunze kandi ushaka ukagikorana umutima mwiza n'ubushake. Kubona abana bato bakora ibintu we bikakunanira uri mukuru hari ibyari bigukwiye wagombaga gukora hari na n'iby'abana bato bakoraga. Ntabwo twagize ku twagifashe imbunda ariko twari dufite ikindi gikorwa dukora, tukaririmba, tukashakisha abantu, tukajyamo ahantu tukagira icyo dukora, twagira icyo dukora tukabona igihembo. Icyo ntabwo twakiryaga, twoherezaga abana kuko nibo bari bafite umurimo ukomeye. Nibyo. Hanyuma reka mu minota yacu ya nyuma dusigaranye tuganire n'ibijyanye n'abantu bapfobya Jenoside. Ngira ngo ejo bundi ubwo His Excellency yatangizaga icyumweru cy'icyunamo hariya muri Kigali Arena nawe yabigarutseho aravuga ati niba abantu bapfobya Jenoside bitabatera isoni
njyewe nawe kubarwanya byadutera isoni. Noneho nk'umuhanzi nagiraga ngo utange wite kuri iyo ngingo, utange ubutumwa ku bantu nk'abo ngabo. Abantu ariko se bareka bashira n'ubwoba. Abantu bakivuga ku genocide bayihakana ibimenyetso byose bihari. N'abadufashaga batadufashije bakaba batangiye intambwe nziza yerekana byose ko bagize n'amakosa. Nawe rero nanjye n'undi ushoboye mu buryo bwe naririmbe nahange ikintu ikindi. Abato muzi kwandika, ushobora gufata ibintu ukandika ukavuga. Ese kuki bavuga, kuki mwe mutavuga? Natwe wenda twanavuga tubishoboye, ariko cyane cyane urubyiruko. Ubutwari, ikintu cyitwa ubutwari, ntabwo ubutwari ari ukujya ku rugamba gusa. Ushobora gufata n'ikindi kintu ukiyumvamo ko ugomba gukora ikintu. Andika uvuze, nawe musubize, abone ko atavuga wenyine. Nawe ufite uko ushobora kumusubiza kandi bikagira akamaro. Bipfobya jenoside bareba dufite imfubyi, nubwo ari bafite uko bameze muri iki gihe biyubatse, ariko barebe ko u Rwanda ibyo rukora ntabwo ari bibi, ni byiza. Kandi ururimo muzamuka, twebwe nubwo turembera ariko mwe nimukomere kabisa. Nibyo koko wagarutse ku rubyiruko cyane, kandi koko natwe nicyo twifuje kugaruka muri kino kiganiro ku rubyiruko cyane, ndetse n'abahanzi. Muri 1994 genocide yabaye muri 1994, muri 1995 wari ufite igihangano cya mbere kivuga kuri genocide kigamije kwibuka. Munyenshoza Diodone nawe indirimbo ye ya mbere yatubwiye ko nawe yayikoze muri 1995. Imyaka irimo igenda yegera imbere, nubwo kuri twebwe iyo twibuka tuba tubibona nk'aha arejo n'ubundi natwe. Hanyuma rero ko navuga ngo ku bahanzi bazabakurikira bazakurikira iyi generasiyo, urabifuza iki mu rwego rwo gusigasira ibikorwa mwasize mukoze? Urabirangije kubivuga, nibasigasire ibyo twakoze, ariko kandi bashyiremo n'akabo. Kuko barigishijwe, bababwiye ibintu uko bisa, babwiye amateka. N'ubu turi mu yandi mateka yo kujya kuri genocide, kurwanya ingengabitekerezo ya genocide, nayo nibayishyire mu mitwe bumva icyo ko bagomba kubikoraho. Hanyuma rero turimo turagana ku musozo, ariko nanone niba hari ubuhamya bwihariye nka Yohani Mariya ushaka kutugezaho, umwanya waba ari uwawe. Nta buhamya mfite bukomeye, uretse ko nishimiye ko kuza nkabona aba bana nshobora kubaririmbira cyangwa n'ababyeyi bakishima hakagira igihinduka kuri bo. Ni ukuri jye ndishimye cyane, kandi narabituye nzakomeza nkore, sinzatezuka. Hanyuma ubutumwa noneho nabwo duhite tugera no ku musozo. Ubundi butumwa ndagira ngo bakomere, bakomeze bumve ko bariho, ko bagomba kubaho. Hari ijwi ribongorera buri gihe ngo baho. Niyo mpamvu basakuriye, niyo mpamvu babona ugasanga barakomeye, baratuje. Kandi ndabasaba ngo n'abandi bikundire igihugu cyabo, bakunde iwabo. Udakunda iwabo burya aba ari umuswa. Byiza ukunda iwanyu, biyubakira igihugu kandi kiri mu mahoro, nabo bari mu mahoro kandi ndabakunda. Tugeze ku musozo w'ikiganiro rero, nanjye icyo nakora nagushimira, byari by'agaciro kuba turi kumwe. Nagerageje kubigusobanura tugitangira ikiganiro, ni ubwa mbere twicaye tukaganira.
ndishimye muri make nanjye nishimye kumwe nubwo turi mu bihe bikomeye ariko nanone ntago byatubuza no gusabana n'inshuti n'abavandimwe murakoze rero nakoze gusabanaga nibi cyane cyane ukaganira kuri ibi abatwumva badukurikiye bakumva icyo tuvuga kandi ni byiza kubivuga kuvuga muri iki gihe nakoze cyane arakoze umutumirwa wacu uyu munsi twasangiye ibitekerezo bitandukanye aboneyeho umwanya wo kudusangiza experience ye kuba ari umumama ariko akemera nawe akajya ku rugamba yabisobanuye ati buriya ku rugamba ntago ari amasasu gusa abiba bitandukanye natwe noneho twari turi mu gice cy'abashinzwe morale gutanga morale cyangwa se no gutanga ubundi bufasha hanyuma twagarutse ku ndirimbo yitwa Intsinzi abanyarwanda bayikunda ari benshi twagarutse ku zindi ndirimbo zitandukanye hanyuma buri ndirimbo yose yagiye atubwira impamvu ndetse naho yashakaga kwitsa cyane hanyuma rero nanone twagarutse ku ruhare rw'abahanzi abona ko abahanzi cyane cyane batoya n'uruhare rwabo mu gusigasira ibyagezweho ku buhanzi kugira ngo ejo n'ejo nabo bazafatireho bakomereze aho abandi bazaba baragejeje ngewe rero nitwa Sengabo iyi ni Flash TV reka mbashimire mwese twari tubanye dukomeze kwibuka twiyubaka kwiyubaka nibwo buryo bwonyine ufite kugira ngo wisubize agaciro wowe warokotse ufite inshingano zo kubaho umuryango wawe utari batera ishema sigasira ibyabawe baharaniye Flash Radio na TV twifatanyije nawe twibuke twiyubaka.